Nguo umutoza Thorsten Spittler yavuze ibintu nka bitatu yagarutseho, yagaragaje ko abakinnyi b'abanyamahanga baza mu Rwanda bari kuri level yo hasi. Bati abaprezida kuko baba baratanze amafaranga babagura, abatoza bajya ku gitutu cyo kubakinisha bakicaza abakinnyi bari kuri same level. Arabati shampiyona yanyu ntizwe, abakinnyi baza kuyikinamo nabo ntabwo bari kuri level. Baba ari abakinnyi baciriritse muri kategori ya gatanu. Yavuze ngo no player with a little bit of sense will come through this championship. Donc umukinnyi ufite, nta mukinnyi ufitemo na akenge niyo kaba gake uzemera kuza muri champion ifite ibuga imeze gutya. Iyo statement ntabwo ariyo. Uyu mutoza hari ibintu yavuze biribyo byinshi, ariko afite na confusion, arimo aravangavanga ibintu kubera ko ibingibi ntabwo biri mu nshingano ze, ntabwo akaba bivuga. Why? Ikintu cya mbere ariko ntiyaviye ni igitekerezo cye, ikisa nkaho birasa nkaho atari igitekerezo, birasa nkaho ari shantaje. Kuko niba arimo kuvuga ngo ibyo nibiramuka bibaye nzaba ntagifite impamvu yo kuba hano, ni nko kuvuga ngo kubera ko mfite imikino natsinze ntajya ugaragara nk'umutoza mwiza, nibitagenda uko nguko mbyifuza mwanambura. Tanto nabyo yabivuze rugirigani interview nayikurikiye, nabyo yabivuze, yavuze ngo niba ari uko bigomba kuba bimeze nta nubwo naba mfite impamvu yo kuba ndi hano. Ndimo gusesengura nagiye namushyira mufiti kuko ibintu yavuze ntabwo mfitemo inyungu, ndimo ndabisesengura. Uyu mutoza hari ibintu biri byo yavuze n'ibitari byo kubera ko yavuze umwanya utari uwe. Icya mbere, ibibuga dufite ibibuga by'imyitozo kamemo, hari abakinnyi batabikunda badashobora no kwemera kuza muri shampiyona kubera ibibuga turacyemera. Icyakuba yavuze abakinnyi benshi baza hano mu Rwanda bari ku rwego rwo hasi, usanga abanyarwanda ntacyo babigiraho, ahubwo abatoza bakagira igitutu cyo kubakinisha kugira ngo bihohore kuba perezida w'amakipe, baratanze menshi mu kubagura. Icyo nacyo nicyo, hari abakinnyi bakinishwa bari ku rwego rubi, yewe rutari n'urwego rudasumbye rw'abanyarwanda kubera igitutu cya perezida wo guza amafaranga menshi. Hari na perezida bakoresha amafaranga mu kugura abakinnyi mu buryo bwo kunyerezamo amafaranga mu buryo bwa money laundering, birashoboka cyane. Hari umukinnyi umwe waguzwe miliyoni ijana, yaraguzwe miliyoni mirongo itatu kugira ngo rajisitiye miliyoni ijana yamuguze, ntabwo umutoza azemererwa kumwicaza kandi ku rwego rwo hasi. Ibyo nibyo ni igitekerezo cyiza, ariko hey, hari ibintu harimo kwitiranya kubera ko ari kuvuga mu mwanya utari uwe. Rugaju Rwanda Premier League na perezida w'amakipe, perezida w'amakipe ba Rwanda Premier League n'abanyamuryango ba Rwanda Premier League, ntabwo inshingano zo kuzamura umupira, inshingano zo kuzamura abana b'abanyarwanda za development ntabwo ari izabo. Icyo tucyumvikane, ligue ni ligue, ni top tier, ni top tier. Ntabwo ushobora gufata umutwaro wa development no kuzamura impano z'abanyarwanda ngo uzigereke kuri Rwanda Premier League, kandi hari icyiciro cya kabiri, hari icyiciro cya gatatu, hagomba kuba za akademi, hagomba kuba amajiniyoro na za akademi. Ntabwo ari umutwaro ugomba kwikorezwa top tier, kubera ko Rwanda Premier League igomba gukora mu buryo bwa business, igakompeta ku rwego rw'i professional ruhangana n'amahanga n'abanyarwanda barimo kabone niba bake bakaba bari ku rwego rwiza. Urugero APRC kuba ifite abanyamahanga ntibuje ko Clement na Yunus bakina kandi bakina neza, kuba ifite abanyamahanga ntibuje ko Ruboneka na Barafinda bakina. Sintekereza ikintu uyu mutoza yavuze kigaragaza ko kuzana abanyamahanga benshi bizatuma abanyarwanda batabona amahirwe. In fact ntabwo bakinnyi abanyarwanda bakeneye amahirwe, bakeneye guhangana bakabona umwanya bawukwiriye. Kuvuga ngo nge nari mfite igitekerezo cy'uko baba batatu bakava kuri batandatu, ngo none natunguwe no kumva perezida barifuje ko aba cumi n'abiri ngo ndumirwa, ngo nabibwira ntabwo interview yose Eric yayikoze, yavuze ngo nabajije abantu bo mu Budage, nyine mu Budage ntaraza ejo bundi ntaragaruka, ngo barumiwe. Uyu ni umutoza wangu arimo arakontinita no mu Budage ngo barumiwe. Ndakumenyesha ko nta ikipe yonyine iri decent muri kariyeri yatoje ku myaka afite irenga mirongo itanu.
imyaka afite irenga 50 equipe tizina rifatika projet ni kipe cy'ubwa amavubi muri carrière yatangiye muri 98 gutoza turajyana ta kipe nimwe iri decent iri hejuru y'u Rwanda haba club haba ari kipe nasenaye ndabwira ni mwegeza toza cyari kimwe rigane yakubwira gatire haba gutsinda Lesotho gutsinda Madagascar ntabwo bimereza audacity cyo kujya ejo ni kimwe muri isa iyi movement y'abanyamahanga itangira kimwe muri isa yarapostinze kuri X avuga ko adashyikiye abanyamahanga bazamurwa kubera ko ngo byica donc bibuza abanyarwanda uburenganzira bwo gukina Jimmy Mulisa igihe yabayemo cyiza turabizi ko abanyamahanga byari imeze turabizi ko bakinaga kuba ibintu byose opinion Ferwafa nta kintu iri kuvuga yarucika rumira tukabona amopinion aturuka ku mutoza wungirije w'amavubi Jimmy Mulisa tukabona bituruka ku mutoza mukuru w'amavubi Franz Pittler birakwereka ko pressure yo kwanga abanyamahanga irimo guturuka sentekereza ko ari umwanya mwiza wo kubigenda Je vais vous dire waho turi gukura umupira naho tuwerekeza icyo bita igitekerezo kiri clear nabakubwira ngo kongera umubare w'abanyamahanga nabakubwira kugabanya nabakubwira kugumana bahari nta numwe ufite icyo bita blueprint ya target ku ntego afite kigi mu piro Rwanda ukirwaye imyaka myinshi ode pare mushubije inyuma mu myaka 10 nayishize hajya kuza abakinyi b'abanyamahanga batatu gusa usiko ntari mito bundi babagamo ubwo ngo gushyira mu 11 b'abanyamahanga muri cyo gihe cy'aba Jimmy Mulisa cyane nkubwiye barabihindura abarwanda kwa rwagize fixe mu piro amaguru ni muri iyo era twakinishaga abanyamahanga bamaze gahanga gusigana n'abanyamahanga batatu ni politike ya periyo isifata abanyarwanda gusa na police zitamo gukinisha abanyarwanda gusugende bwabo birazenguruka abantu bati impamvu amakipe yacu yasubiye hasi champion kabi abantu nibaze kubibuga umupira ugasubira hasi amavubi na performing n'ibiki bati bati nuko twirukanya abanyamahanga bati nta nubwo twari twarateguye ama academy ngo dukore impano nyinshi z'abanyarwanda ati none dutangiye kurira kimya abanyarwanda foke dusubira kuri drawing board tukongera abanyamahanga bongerwa baba batanu nyuma gato bongeraho undi umwe baba batandatu yego uba abantu bari gusaba ngo babe umunani babanzamo hashobora kujyamo n'abandi basimbura babiri ubwo hakaza kuri fed match byo abanyamahanga bahuriye mu kibuga batarenze umunani ariko hari n'abandi bari kuri fed basimbura babiri 12 fala bashobora gusimbura niko ntibarenga umunani donc bagasimbura hagati y'abo banyamahanga n'ubundi babanje umvicyo ubona inzego zitari kubyemera ziri kwanga none nguhe icyo bita ukuri mane kugarukwa ku mutoza n'ushize narakivuze abanyarwanda kazi tuganire neza turaziranye dukunda gushyuha tugafata icyemezo ku kintu tutizaho tutatekerejeho ejo tugasubira hafi tugasanga twaribishye mu mupira ibyo bintu birahari bibaye kenshi turabizi n'ibihamya no mu mavubi byarabaye ibi muri kuvuga by'aba wa mukota bise wa mukotanyi twarabatije tugezeho kubatiza bitubuza kalifikasiyo ya kani
ababa tizaga tukishima ngo nureba ngo mbuyu ngo mbuyu ngo bisende ngo bokata ngo bisuyu ngo nureba ngo kwari added value uribuka ezananize mu myaka akseretaraza muri media abanyamakuru bico gihe ngo nureba ngo kwari cyo bakoshije munsi dadibiro ya duteje ibibazo baragarutse bakubita ministere na Ferwafa ku mutwe ngo mubatiza mute muri volleyball umunsi twabatije abanyarwanda ibaye kudezerwa muri iryo rushanwa binashyira twari turimo turatsinda abantu bose aravuga ngo ndureba leta rwanda imaze kugera experience ihagije ku kavuyo kaba muri sport ivyo byo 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 amafaranga menshi niba ari ikintu utari buzane kuri leta y'urwanda cyitwa pressure ngo ngo twasabye ngo twavuze ngo biraza baraza itonde twabonye ibihamya byinshi by'ibintu biba bikagaragara yuko byizwe nabi muri sport bikagaruka ari ibintu bitaniga against us byangiza icyo kintu tubanza tukemeranye rurenzo aho tutemeranye ni hamwe abanyamuryango oba federation ari nabo banyamuryango ba Rwanda Premier League bamwe ntibigeze batera pressure ngo turifuza ko abanyamahanga bazamuka batanze proposal baravuga ngo muyemere tubimenye cyangwa se muyange shampiyona atangiye abanyamuryango ba Rwanda Premier League bari muri obscurité totale bakoze kubakoze proposal Ferwafa federation ya kuganira kuramo umunyamuryango kuramo na Ferwafa ndi kugumuce amakosa ya federation ntabwo ndi bwemere kujya kwa contexte y'igihugu ntacyugo cyatumye federation ngo abakoze abanyamuryango mirye silence abashobora kwanga abanyamahanga it is where president wavuga ariko n'abanyamuryango bafata icyemezo abanyamuryango ntabwo neza mbe abanyarwanda sinabihubukamo ndabizi ibyo ndi kuvuga ndi soba sinasinze iyi ni decision ya ministeri ntakina warivugiye ubwawe perezida wa Ferwafa yabaye clear aravuga ngo mudukorere ubuvugizi ni perezida w'iki kwizigira wa Ferwafa yabaye ngo tubakorere ubuvugizi he urambwira ko abangaba bitwa abanyamuryango ba federasiyo amakipe 16 y'icyiciro cya mbere asaba ko umubare w'abanyamahanga wongerwa mu bisanzwe ubundi sibo twita ko ari abanyamupira sibyo batekereza ko gikorwa kuki nyine kidakorwa minisiteri iracyababaza ikibazo kimwe iki kibazo mbe kirimo hamwe navuze ijambo leta ni uko ari minisiteri n'urwego rwa leta rurababaza ikintu kimwe ntidufite ikibazo cyo kongera umubare tunafite ikibazo cyo kugabanya tunafite ikibazo cyo kugumana abahari ikibazo gihari ni kimwe defanda impamvu zifatika inzira uri gukuramo ibintu n'aho ubijyanye tuvanemo ikintu kiri cya public opinion abaturage basanzwe abafana ngo biratwongerera ngo bizazamurare ngo bizazamurare ntabwo umutekinisiye akora gutyo babuze impamvu yumvikana urashaka kuvuga ko urashaka kuvuga ko ufite experience yarwo urashaka kuvuga ko impamvu yumvikana idefanda impamvu agomba kongera abanyamahanga dore rero igihe warabuze impamvu rero kuki batabiretse bavuge ngo icyemezo cya nyuma nakuka kibazongerwa cyangwa se turabagabanya tubagire batatu nk'umutoza bivuga ngo icyo baba habuze iki kugira ngo icyemezo gifatwe kaba rero kitaba kikongera abanyamahanga amakipe akore planning ya sezo afite none se leta y'u Rwanda ifite n'abanyamuryango bahuriye n'abanyamuryango bagakreya ikibazo kidahari ntacyo mbere ya ndimo ndabaza tubiganire neza tubitware gahoro tubitware neza Rurenzo gakeye nta mpamvu yo kubizamura tubitware gake ninde utari aba abanyamuryango wasabye ko abanyamahanga baba batatu
Ya muryango ni wabisabye. Icyo ministere yakoze yaratikinze icyo gihe. Sibyo? Yabiye. Mwavuze ko ikibazo gituma umupira usubira inyuma ari kuri abanyamahanga benshi bityo mukeneye ko baba batatu hanyuma abanyarwanda bakaba benshi mukazamura abanyarwanda benshi umupira ugatera imbere kwizigira. Barabibemera igihe cya batatu ariko na ministere yaje. Kandi ni success nyine hari byinshi byagize neza. Icyo bababaza ni kimwe. Guhindagura buri saison. Biri gushingira kuki? Unyumve neza. Bo bari kwabwira ngo ntirekanumbarugaje. Ariko guhindura bigamije ikibo ari umuntu kuzamura champion bakabwira kintu kintu. Kuyizamura na ministeri ntiyabyanga. Ariko dore ikintu gihari. Mugomba kwa justinga guhuza ibintu bibiri. Ari naho harimo isuja aho niwo gufungura ko turasaba no kugera ku cyakabaye umwanzuro kwizigira politiki ya sport yatangiye 2023 iha umwanya munini abanyarwanda muri sport mu gukina iga umwanya munini abanyarwanda muri sport mu gutoza iga umwanya munini abanyarwanda mu kubakirwa capacity building kuzamurirwa ubushobozi iga umwanya munini ibikorwa remezo n'ibindi n'ibindi byose bivuga ngo tugiye gukora ikintu kimeze nko kuvugurura sekiteri ya siporo uja no kubirebera politika ari no mu mpinduka za hato na hato ziri gukorwa muri ziriya minsi kwizigira bivuga ngo niba dushaka ko uru ruganda rwa siporo ruvugururwa bivuye hasi guhera mu batrete akse kujya mu batoza kujya mu bikorwa remezo bya sport kujya mu bayobozi kujya mu miyobore kujya muri mindset nkabonye abantu bagiye bafungwa kubera ibintu by'amarozi n'ibiki muri sport muri football notama sibyo ibyo byose baravuga ngo bigomba kujyana n'inzira igihugu cyihaye icyo bita blueprint y'igihugu ni ukuvuga ngo rero niba uri kumbwira ngo ugiye kongera abanyamahanga ministeri akavuga ngo simfite ikibazo kuri ibyo ariko nyereka noneho kuko niwe ufite umupira narum umwanya w'iterambere ry'abanyarwanda icyo nicyo ferwafite ariko rero ibyuvuga ndazana abanyamahanga ibyuvuga ariko abanyarwanda bavuga barabonera he ibyuvuga ariko nawe bihuriye batabyemera cyangwa bihakane kuko ubu ugomba kubaho uri mu mwijima w'ishuri w'indi muri obscurity ikibyemezo bidafatwa Lorenzo uzwa ku mupira federasiyo idafite ijambo turagarura kuri iki kibazo ufata federasiyo inshingano zayo Rwanda Premier League ishingano zayo abanyamuryango nabo kugira ngo twandike ibaruwa ishingiye ku bitekerezo n'ibyemezo by'abanyamuryango tukaba dushaka kubazamura umubare w'abanyamahanga bakazana bya bindi bavugaga nyine ngo muri abanyamahanga bariyongereye twagiye muri bitugiye muri bitugira muri ibi tuzazana no mu ibaruwa nasomye hano mu kanya wabyumvise aravuga ngo bizongera uburyohe bwa shampiyona n'abantu baza kujya ibibuga biyongera Rwanda Premier League irimo ishingano zayo neza Rwanda Premier League irimo ishingano zayo neza ni ikintu kurebera icyiciro cya mbere cy'umupira w'amaguru mu Rwanda hanyuma federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda rero niyo yagakwiye gukorana na ministeri ya siporo icyo tubwiraga bakaba arimo bakora noneho iyo blueprint y'umupira mu Rwanda uva naho ujya na development n'ibindi bintu kumvikanye noneho ikintu ndi kujyanaho ubu turi kumva nabyo turumvikana icyo njurira niba Rwanda Premier League apreto federation ariyo mu buryo bugaragara ku mpira ubakitse FIFA yubatse umupira niba ari kwiye gufata ibyo byemezo ikaba iri powerless itemere kufata ikajya ku consult muri
consultation abagasanga Rwanda Premier League nta ground zitezaje nta mpamvu zitezaje zo kurekara makongera abanyamahanga icyo mbaza ni kimwe kinaje na umupira kinatera confusion mu mpira w'amaguru mu Rwanda kuki haburufata icyemezo mu gihe gikwiye baramunyari gavugaga ngo batangiye championnat tujye gufunga isoko nyimo minsi iri imbere kuki rishoboka bite ko tugera hangaha icyemezo kitarafashwe mbwira hagati ya premier hagati ya Ferwafa na ministeri ikintu kiraga nta kiraro kibahuza se kuryo ashobora gufata icyemezo abantu bakamenya uko bapanga umushinga w'umupira sezo yose ibyo uvuga nibyo ijana ku ijana nta kintu tutemeranya muri byo twashakaga kwanza kwereka abantu kuki iki kintu kimaze uku kwezi kurenga kivugwa kivugwa abanyamahanga barongerwa ntibongerwa barazamurwa ntibazamurwa barabake isubyo aho riri abantu bahumvise none tujye mu cyo twebwe twita icyakabaye gisubizo first of all twemeranye ko amakosa yabaye yo kudakora abakinnyi niyo ministeri yafite mu ruhare polisi we na zaba zarizwe nabi mu myaka ya kera bikaba biri mu kuzana navuga ngo ibi ingaruka ubu uyu munsi wa none atsena na Lorenzo na kwizigira ntabwo ari ibintu bibaye gusa kubera ko ari aperi ari leyo ari gasogi na kiyovu zabigizemo uruhare no ni ikintu sekiteri yose ya football ikamyituko abantu bose babihuriyemo twakozemo amakosa even natwe n'abafatanya bikorwa ku ruhande nka media natwe twagizemo amakosa yacu murese yagenda umwevari ugiye gukora isesengura wabona amakosa ya ministeri wabona ya Ferwafa wabona y'amakipe wabona y'itangazamakuru wabona buri wese wagenda umubona akantu donc iyo ukora ibintu mu mwanya wawe ugakora mu mwanya wawe yaba byari kugenda gutya amakosa yabaye rero icyo ngiye nemeranye na Lorenzo kuyakosora icyo bita way forward none ko ngo okay ibitorebana ko mu gihe cyashize byabaye amakosa twakoze ibi bibyara aya makosa twakoze ibi bitubyarije ingaruka bi none tugiye kureba imbere tujya imbere tujya imbere nje numva gutangira kwiza tujya imbere ari ukubanza kubaka ikintu kimeze gutya inzego zifite umupira mu nshingano ubwo ni ministeri na Ferwafa n'abo banyamuryango babo nibabanze bicarane n'inzego zose zirebwa na sport muri rusange babigire clear bavuge ngo nta mupira dushobora kugira tutemeranyije kuri ibi bintu urugero umutoza ahantu yavuze ngo impamvu nazareba shampiyona yavuga ngo abanyamahanga nibuzuramo abanyarwanda bazabura umwanya wo gukina cyo bagomba kubura therefore nyine we niko byari ariko yabisobanuye mu byumve neza Ni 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 ni
kuko ni umuntu ukoze nabi niwe wiyamburije niba federation idashobora kwemeza kwemeza ikintu yemerewe kwemeza muri stade ikabara bubasha bwose nta kintu ushobora gufata Ni bya federasiyo idashobora kwemeza. Je suis un peu plus de temps. Kuki bidafatwa Je suis un peu plus de temps. Kandi abanyamuryango bari bizeye igisubizo cyitwa kiri positive. Akonone ndatekereza ko bazakiba. Kigaragaza ikipe yaguze amakipe yarangiye, Premier League irasaba ko icyemezo gifatwa batarafunga itaburiwe kandi bagomba kuyihabwa kubera ko nge impamvu bagomba kuyihabwa umva impamvu ari nuko baratinze kuyihabwa yego tuvugishe kuri Lorenzo tukangwa polisi yaguze abangu aperi yaguze abangu reyo yaguze abangu ndi yaguze abangu umubare waba ngo use ngo umuntu yaguze abakingo bazajya ahenga bizagenda gute njye si ibyo ndeba ahubwo icyo ndeba ni iki ubundi ikintu cyitwa shampiyona icyiciro cya mbere nk'uko wabivuze ikwiye kuba hazamo elite players abakinnyi bageze ku gasongero baje kubikora nk'akazi nk'umwuga ku shampiyona n'ubundi ni umwuga nyine naho uri mu kazi si ukudevelopa si abana ngo uvuge ngo nzajonjora ni ndobanure ndi umuntu ku giti cyanjye utavuga ngo umuntu akine kubera yuko iwabo ari mu Rwanda cyangwa mu Gatenga cyangwa i Remera ngo nabuzwe gukina ngo kubera ko atari umunyarwanda ntabwo ari byo rega n'uyu mutoza ntatoza kubera ko arusha abanyarwanda kuko urebye CV ye oya ahubwo muri iyo logike ahubwo nawe nuko wenda babonye hari icyo arusha abanyarwanda bemera ko ari we wacu kuko abiba uko twari ku isi hagaragara umuntu akaba yavuga ko abanyamahanga bazica shampiyona icyo niwabo ntago nawe yaje kuri iyo fave niwabo ntago yakinye sare n'igihugu niwabo zambaye ndagakoze ntizaje zakubuye zidakine gicumbi ariko icyo mvuga amakosa yose yabaho mu gihe cyashize minisiteri ntikwiye kuyafata ngo abe impamvu yo kudindiza ibindi bintu biri imbere shampiyona nubwo bavuga ngo abanyamahanga ngo bamaze icyo ariko kirahari nge nabigwa mu rugero hari pozisiyo mu kibuga ushobora gufata ugasanga abanyamahanga ni bo bagize shampiyona Rwanda dufata urugero Lorenzo abataka dufite mu Rwanda bakomeye mu makipe yose ni abahe abanyamahanga bose abahembwe Jordan. Non, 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 non,
bivuga ngo ikintu cyo kugeneraliza amakosa agahinduka regarega n'urugero rwa hafi ubonde ukomeza wibuke ko neje ubonde turaho dushaka kumwataka twakandiyeho dushaka kumwataka ujanye yari jabikanga nico kagara wifujanye yari jabikanga kwiyata musimu kwiyata fashe mugunga zerere mambo na bandi muri kwanza de bigo kugeza tu de bigo abara na gamugunga Nubara afite icyizere cy'uko bazemererwa ko abanyamuryango anako abakeneye umunani nibareke iyo nzira byanyuzemo mbere bemera batandatu ikomeze gutyo ko n'ubundi amakipe amaze gushora champion hanyuma champion ihabwe inzira ikorwe mu nyine nk'uko rwanda reka nkareka ngo no premier league mushinge fite rero umuntu ko nari byiza ejo none narabasuye ije nawe twengiye kumva kino kintu cy'abanyamahanga gusa hano kinyurura kabisanzwe akorera hari hafi y'aho Rayon Sports yari ifite office mbere yo kujya Zinia barambwira ngo bafite igitekerezo cyo gukora televiziyo ya Rwanda Premier League n'utumwe tubyihutemo cyane bakazajya bagatangira bakayicuruza Lorenzo umva ukuntu bari gutekereza baravuga ngo niba umuntu agiye kureba match ya Rayon Sports wenda tuvuge na Mukura bazajya bagwa amakipe abiri kuri wenda kuri YouTube cyangwa se no kuri application uzajya ukoresha utoranyirwe ati ngiye nje kureba match ariko ngiye ndi umukunzi wa Rayon Sports n'urugero ukirike ku izina Rayon Sports noneho niba wishyuye tuvuge ibiceri 500 ugiye kureba iyo match wenda 300 yo ari ibya Rayon Sports 200 bijya muri Rwanda Premier League haje ari sobanuye hano murabyibura haje bakwisobanura hano kuri Rwanda Board bari kwikorera icyo ari kuvuga ngo amakipe kimwe mu bintu twabonye bidindiza umupira nuko amakipe adafite amikoro ahagije bagaho ngo abanyamuryango abafana banyu donc abakunzi banyu uko bazajya hari imikino yanyu bya bibi byitwa TV Light kabwe tutari twabona wenda amafaranga menshi na televiziyo imwe na Arabia cyangwa indi yabifata mwe mujye mubyikorera bicaye kuri za application n'ibice murebe araho imipira cyo ni kintu bavuga ngo ese uragikora umuntu arabaye interesse kujya kuri umupira atabonamo kalite abakinnyi beza ese umuntu arishya 500 areba amagana umupira utari mwiza niki kigira umupira mwiza asaba abakinnyi beza ubwawe noneho nka minisiteri umbantu ngiye mita numva wa mugani wa Lorenzo nanjye numva minisiteri ubwawe uremera ko habaye amakosa muri development mu myaka yashize kandi n'abakinnyi b'abanyarwanda beza dufite benshi ni no mpamvu wemera nk'uko Lorenzo arabije gushakira ibisubizo bimwe na bimwe mu bakinnyi b'abanyamahanga sibyo none se kukivuga ngo tugiye gutangira phase ya development yo gukora abakinnyi b'abanyarwanda beza ukavuga yuko iyo phase izakorwa na championat iri gupfa kuko deje bavuga ko badari impamvu ugiye kubakora ndetse dufata imyaka 15 gutegereza umwana ugiye muri academy uyu munsi arerwe ijya azabera mwiza ari gu champion izuzura mu bakinnyi b'abanyarwanda ese kubihe bibuga mutoza yavuze ibibuga na bari barererwe rero bakoza amakosa hashize kitwa development urumva cyo uzigenda akaba njene mera yuko bakiriya abanyarwanda bakina amasegonda 33 soze kwizigira 33 nibuta abantu jack potter ngo yagira abategereje ubwo siganwa n'amasaha iyo biza kuba uyu munsi ahubwo izo academy zarabaye nyinshi akise tukaba tuvuga ngo dufite abana b'abanyarwanda 150,000 batojwe kuri elite level beza ukavuga ngo ugiye kuzama abanyamahanga kandi bazi ko bakoze akazi ko kurera abana b'abanyarwanda benshi kandi beza icyo gihe minisiteri yakubwira ngo oya dore aba bana twabashoyemo kandi bari ku rwego rwiza bakinisha n'ubundi nabikoze ntabahari nimwemere dukoresha ubwo buryo bwo kubavanga bwa mixture tugira abanyarwanda umubare runaka n'abanyamahanga benshi umubare runaka tuba mixe abanyamahanga n'abanyarwanda bijyanirane ko ntabwo dufite karite yacu y'abanyarwanda aha rero Ferwafa ndetse na Rwanda Premier League nje kubwanjye bahagaze muri position y'ukuri Rwanda Premier League niyemererwa abakinnyi umunani nk'uko yabasabye hanyuma federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda ifite direction technique nationale
bashushanye igishushanyo cy'umupira n'iterambere ryawo bagihurizeho na ministeri yabo babyumva kaneho na ministeri ya sport ministeri ya sport Jacques Fans bubaka ibibuga nicyo barebwa nacyo ministeri Ferwafa nayizane blueprint y'umupira mu Rwanda ko uzaba developer bajye muri yo angle hanyuma Rwanda premier league nayo ikora ibintu byanjye confusion yanjye ministeri ya sport twemera ko ama federation ari yagira abatechnicien ministeri ya sport rebera sport zos habwire rebera football gusa bivuze ngo umwanya bagira football bawugabana twonye ntabwo biri politique iri abatechnicien ba football bafite ubwariko bareke federation be federation bareke kwikoreramo bayihe power bareke Rwanda premier league be power ifata ibyemezo yemerewe gufata ikore bareke kwikoreramo ariko umupira ntube mafia utuntu dukorerwa mu nguni bareke ibintu bijyane n'amategeko anyway kimaze amezi arenga 3 cyane byarakabije nje mbibutse ko rero ntabwo ari mbibutse ko Gorilla Games ku munsi wejo aya masaha izabiri hafi baraza gatubaretse manda no mikiro mu FC professionnel ndaza bisoza jackpot Itangazo rya cyamunara hashingiwe ku busabe bw'ushinzwe yegeranya n'igabagabanya ry'umutungo muri cooperative Cosepar hashingiwe kandi ku itegeko nimero 12 akarongo